Ça va. Ça va. Et au chat. Merci. Ça va. Sawa. Gute. Gute se kweli. Hano bioni iki? Mbona hayoberwa. Urantangaje cyane. Cyo kwa nyina Dina wandangiye. Imiryango iri muri iyi nzu zose. Nyine yari yambwiye ko ari uyu nguyu. Nyine nagukumbuye ndavuga ntabwo byubaziste. Ntabwo bikunze kugusura. Wakiza gake. Kuba nkureba biramuhagisha. Babeshya. N'amazi basi. Izi nzu ko izamuka ukuntu icyaka cyica umuntu. Ndimo gutunganya utuntu hariya ni iminota 2 gusa. Reka nurangize gutanza sibyo? Sawa. Urankanze sha. Ninje kugufasha gusa. Nibyo. Sanze ndangije reka. Tutima twinshi. Wowe sanze ndangije. Sawa. Ndishe. Bise serivisi yego. Sikwanizwe iki muri salo. Sikunda kwaga nihuta. Ninje kugufasha. Okay. Ndishimye nanjye. Oya. Oya. Kandi ubwo nje gukubita nawe. Ngiye bigitwa hamwe. Sure. Ndagukunda. Cyane cyane. Ntabwo warinze ngewe. Ushaka guhindutse. Uhindure neza. Mbere kuri chat turasuzuza iki akadireka ibintu by'imikino mu kazi ibintu by'imikino Marashaka n'umwana w'Igisenyi. Mbere kuri chat at this time look at the time Gufata pause reka. Reka ubundi ni ibiki kuzana sakuza. Chef niso. ubusubwe wayirangije Nshaka kubaza hano hari sobanyi. ibintu turacu Nizo mpamvu ibiki se ubundi. Ibiki ugomba kuruhuka. bizarangije mbere kubizi wowe Ubwo baranshubije. Baranshubira reka mbere. undi mukino mu kazi Nadi. Oui. Uje nari ngukeneye. Nawe na mubyara wanjye aramwe ngo usubize. Kamusaza wanjye Musaza wawe. wese cyajyaga cyane cyo kirazerera Aho turamwe ngo usuhuze. ameze neza ariko Shaka abanyameze neza nta kibazo. Abarubize. Agiye ni mubyara wanjye. Ujye umufata neza. Biragushimishije se? biranshimishije ndamuvugisha Nize mfite umfana ndumiwe ntabwo nari bizi Cyane mubyara wanjye.
Ako se ni ibiki? Ni ibiki? Ndabona ugeze winjira muri biro yanjye udakomanze uzuzu. Umutwe ni ibiki ubundi? reba urahindura ibya furniture ni vemere. Ariko gwe naye? Vemere. We make abo bana gusinyira. Bana gusinyira. Urasinyira bidakosoye se? Singira ngo simbona bikosora. Ibidakosoye muri Genda ngira ngo manze bikwereke neza uko bimeze. Urumva? nayohereje nako nimwe nayohereje sinzi kugeza ikibazo mbwira hano iki umusore agomba ko harimo ikosa ngewe mfite stress kuko umuntu tugomba kubitanga ari mukuru ako se buretse gato buretse reba hano ariko urabona ahangaha aya ngaya iba abahinde bazaniye ibitabo 600 bazo twabaye 2020 sinzi rero ikibazo kugeza umwana no ufite kandi hangana icyo kibazo kumva kumbwira yafite karante muri kumubya sinabikosoye none ndagendera imyanya vemifo hano ari karante muri kumubya bikosoye okay noneho reka mbikosore neza nabikoza kuri mail yawe ibi ngibi ndumva nanabisinya nako ndaza kubikosora mbisinye ndagweza chef agenda abitereho kashi numva nta kibazo ikindi kibazo gisigaye nta kibazo rero maze mwereka uretse kwihuta ahangaha kubona mifano twinjiye noneho chefu ndumva ariko nta kibazo araguteraho kashe kuko angani ishefu agomba guteraho kashe numva nta kibazo kuko nabisinyeho ibindi ndaza kuri mail sibyo sawa sawa ndagaruka cyangwa wabona nadira kaneza oya nanabyohereza kuri mail ndabigusengera okay ibi ngibi ndabihereza Chiruve Nembe gushyira umuzamu mu gasinya. Ugiye se ko mbona uri gusohoka? ndi kwiruka mu ngo ngiye kureba umukecuru w'umusaza mu rugo. Ugiye mu cyaro? Tugomba kujya tugira igihe tukajya kureba. ngo tujyane. She ntabwo twata akazi twese. Kugira ngo ngende vuba mpindura imyenda ye itengera. Ariko nzagaruka nyuma y'iminsi iyo Ibiri yose nakubona. ahubwo ningaruka ntamushaka kuzajya. Hehe se. Ni ahantu tuzasimbukira ni surprise kuri wowe. Habarezo se wasi ngo no kujya mu giti. tuvugana. No kujya mu giti sheri. Reka ngende sibyo? Umubwire ngo nzaza kumusura vuba. Vuba. Bye. Bye. Take care. Okay. Bye. Sawa. Umva shayi umva gato. Usezeranye ko uzanyita. Ibyo ni ibintu ngomba gukora nabisezeranyije kuva kera. Ndagukunda cyane. Kennedy bite ça va ko ari watinze cyaranye ngiye gusukura nyine muri kabe iragenda nta kibazo biragenda okay wese umeze gute mbere muri rusange ntabwo ari neza kugira ngo sinzi nimba uyibona nsigaye nza mu kazi ntishimye ubibona ariko ngira ngo nyine niwe bishaka nyine aya impamvu ni imwe ngira ngo urabizi ko nkunda Leila ndabizi niyo mpamvu nguhamagaye hari ikintu ushaka kugira ngo byibuze umfashe ibijyanye n'iki ndashaka ko urabizi ko Leila umwana aremye sibyo ndashaka ko nkawe nk'umuntu mukuru nka mubyara wanjye sibyo dushakisha uburyo ikintu twakora Leila na Remy batandukanye dushaka ikintu tumukora ku buryo Remy ahurwa Leila reba ko mwana yanjye reka reka ibyo ntabwo nabishobora ntabwo nanabigufashamo rwose nyine wowe ubikore ku giti cyawe ariko ngewe ntabwo ibyo nabijyamo none se banza unyumvise kuba puranto ubona bigushimishije
ntabwo binshimishije. none se nyine oya we bikore ngo ushingire iduka hano hirya ukore neza nk'abandi amafaranga yiyongera utere imbere Oya hoya use urumva nabikora gute? wagira ku bigicuma Nabigenza gute se? mva mbanze nkubwire ako se banze unyumve Uri mubyara wanjye pe ndagukunda nta n'ikintu ntakora ariko kuki se nuko utabishobora guteranya abantu ntabwo nabishobora rwose. kugira Ariko nyine kuko uri mubyara wanjye basi mpfa kumbwira nzareba ibyo se nashakaga ni ibyo nyine mbwira nzareba nzabyitaho. uri umwana wo guta umutsima Akugura kumva ibyo bintu urimo urumva ibyo bintu guteranya abantu b'inshuti. dushakisha uburyo batandukane kimpuza imitwe wowe nk'umuntu w'umupuranta Nzareba nyine nzareba igishoboka Uzabikora. ngufasha nyine nuko uri mubyara wanjye nawe undi rwose yego ubu byaba burakomeye ibyo nashakaga bose urabumariye nawe pasi ariko nyine ntabwo byoroshye pe. sawa subira mu kazi Asa ndakuzaniye umusore w'ifishi. Ifishi dufite kwinjiriza nk'aho kuko hari amakosa arimo ntabwo bindi kubalansa ngo byemere. Kuko umuntu nta morale ko no kuremya yatinze. ese none iyo mpamvu shambebera ubigosore. Wari ukabyirebera ko nawe rwose ntazi. We bimi arasiba umunsi wo guhangayika gutyo. Ubuse noneho asibye ukwezi bamukonje ukwezi wagenze. Rwose ntamubona ukazirenda ntibyakunda. Umunsi umwe kuko ugahita umenya icyo umuswara guhera urenze. Oya oya wibeshyera ngo sinabivamo. Bizagenda bite koko? Nanjye bibatsa ninjyewe binzamo gutyo. Ubuse noneho naza nta gukora. Ukanyura hasi. Ndapfa kwihangana nyireze kubera ko ejo dufitanye gahunda. Mbese ndimo kubibona rwose. Uzi nyine ngo yarambwiye ngo naza ngo azantembereza tuvuganye yambwiye ngo tuzajya ku mazi mbega nasaze Iyo byagushimishije n'ukuntu nkunda abandi kwibasa nzambara bikini bigenda niba ari igisebo ndakubaza kuri email. cyane
Mwana ni surprise wankoreye mu buzima. Ziracyaza. Hasigaye izindi se? Ni heza cyane, ni heza. Wigeze wageraho rimwe? Aha, ni ubwa mbere mpamvu. Ubwo wageze? Uzi ukuntu ndamazi. Byandenze ndabibagira ngo wari ubizi. Sheri nkubwiye ikintu kimwe. Nanjye nkunda amazi. Uzi uyakunda? Nanjye ubwo ndayakunda. Sheri nkubwire. Ntabwo bizagushimisha. Wambaye agatimbale bari hariya, umuntu yambaye ikoti n'izuba. Bizagushimisha. Uwo munsi nanjye ndawiteze ko ndashaka kwereka papa ibirori pe. Ngakoze ikintu cyanashimishije ikindi. Nuko bose nakwereka mvuge muzehe. Sobuko. Urumva? Vuga ngo databuka. Uzi ikintu cyashimishije nuko bifashe neza. nari mbazanye ibyo bitabo nk'aho Merci. Remy yaraje Yaje. umugore se yarabyaye umugore yarabyaye kutangaye ntabyo uzi mwirirwana Bati ntabwo twari twabiganira ibyo ngibyo. Ndabyumva gato. Urambwira ngo umugore wa Remy? ntabwo uzi ko afite umugore n'abana yego ko afite umugore n'abana rwose nzi ko bizi